Ngo mushiki wawe? Sinaga ari wambwiraga ko tugiye kubana. Iki koro? Kuva ryari? Ibigana numva by'ibihehesi, umva twanabirambiwe. Mvugisha ukuri. Uri umusore cyangwa uri umugabo? Ufite urugo cyangwa uri umusore? Ko ufite ubwoba? Vuga wambi, nta n'isoni. Korode, Korode, vuga uri. We, haguruka kwanza, haguruka vuba vuba. Haguruka, nta n'isoni. Nta kibazo, gahunda ni Umukiriya we. Arahari. Nyitege, ndaje. Niyo mpamvu nkwemera. Ndaje, wowe izindi deal zindekere vuba vuba. Ntari ni wowe, genda umubwire. Mwiriwe madamu, bimeze bite? Neza, wowe se umeze? Soko waho wagiye watinzeyo. Sha, mvuye kureba cya kibanza cyo ku muhanda. Komisiyoneri yari yaje nyine ambwira ko yabonye umukiriya. Yego. Numva ndushye n'inzara iranyishe. Baba baratanga angahe se? Abanza ubanza kuko inzara iranyishe, by'amafaranga ubyibona. Wahatetse ko mbona wicariye aho? Ndi kuruhuka. Kuvuga ngo komisiyoneri twari kumwe yambwiye ko yabonye umukiriya. Hanyuma vuba angahe? Ihe namubwiye ko aya nyuma ni miliyoni 5 dushaka, ayazarengaho nyine zaba ari inyungu ya komisiyoneri, icyo azihabwa azaba yihembye. Urabizi ko abagore mukunda kugira inuza. Ubwo ntiyaba atwikera? Ubwo se barengejeho wenda bagatanga bakaduhesha 6, hanyuma akatwishyura 5 zacu, ubwo urumva ataba aduhenze aturiye miliyoni? Inzu se ntabwo ubizi ko twashakaga 5, twarabuze n'iyo tugize amahirwe bakayaduha ubwo hari ikindi ushaka? Ewe, miliyoni rega ni nyinshi. Se si yaba yayikoreye? Ibyo ni ibyiwe, niwe biba bireba. Ubwo ayacu ni ukuyaduha tugasinyira, agatwara yiwe tukayamuha. Wirirwa ugenda byonyine. Aba yakoze akazi. Tugende ujye kubireba niba nta n'icyayi se mu iteremusi. Ugenda nyine njye kukurebera. Ndarushya umugongo, amaguru. Ihangane. Allo. Ahubwo se uri hehe se? Uri hehe ko ntarimo kukubona? Njyewe ndi kuri cya kibanza nyine. Cya kindi wowe hansange, hanyuma noneho nkwereke umudeli ukuntu tuwukora tu. Capurisha, capurisha. Ngwino. Nawe ubwe nahatura azanshimira, ndabizi. Ikibanza cyitaruye kiri ku muhanda. Ibintu ni sawa. Ndi hano. Bivuze ko wagira ngo wari wahibagiwe. Ahubwo niwe nahabuze. Komera, komera. Waheruka Umeze ute hatarajyamo se? ino myumbati. Meze neza. Twe naherukaga mu kwezi gushize. Oyo, mu kwezi cyangwa mu mwaka washize, dore imyumbati yeze. Ahubwo ndabona imyumbati yeze, ndabona ahubwo ari iyo gukurwa. Oya, nuhagura ahubwo nta Harya n'ubwo ubwo hagarukira izanavamo. hera hepfo y'iri Epfo iriya. Kuri iriya gasiha. Cyane rwose. Mu bigaragara ni hanini, munsi y'iriya voka. Cyane rwose, ni hariya, dore kuri turiya dushokoro turi hepfo hariya. Sasa nindi kwihuta, hari ahantu nari ngiye. Oya, nta kibazo, twanacapurisha ariko ntabwo. Mbwirana amafaranga amake, amafaranga ya nyuma nangahe? Iki kibanza urabona kiri ku muhanda. Amashanyarazi dore amapoto ngaya, ni ibintu byoroshye. Amazi dore impombo zicamo aha ngaha. Wowe gihe cyo kora, reka nkwereke. Ubundi numvishije nyiracyo yigira ibintu bya danje, ariko nanjye nkamwumva buriya kuko ibibanza nk'ibi byo ku muhanda biba bikaze. Numvaga ari kwivugishwa ngo byibuze ngo abaye make ngo miliyoni ngo 7 da. Ego mana nyagasani. Ariko nanjye namwumvaga, none se ko ubushize ahubwo hari ikindi nabonye kiri munsi y'iki ngiki batanze 10. Miliyoni 10. Ariko ndavuga ni nawe uri umuntu wanjye nyine, nabikoze nk'uwikorera, ni nk'uko nanjye navuga ngo ngiye kukigura. Ese ntabwo miliyoni 4 ya Yamaye inka. 4. Keretse uri bujye kugura piyo mu mubande. Ah, oya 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 oya. Niho haba Nta ibibanza gapira by'ayo najya. mafaranga buriya. Oya, hari n'umuntu twavuganaga ejo bundi yambwiraga ngo ndangire ngo ngaha miliyoni 2, ndamubwira ati ntabwo byashoboka, naza nkahendwa n'ahangaha 5 se ntabwo byakundara. Yewe mba nadirinze wenda, yego nyine nanjye nari nshatse wenda kugira ngo wumve icyo wabivugaho, ariko mu by'ukuri noneho ntakubeshye, wenda tutagiye mu bintu byinshi, nawe wenda uzamwivuganira nawe wumve. Arambwira ati 6, ngo ni izo ngizo, ngo niba wumva umukiriya ufite atajyamo bose ngo ntuzaruhe unangira imbere. Umubosi we ko ameze nk'uri gukaturaho igiceri cy'100. Oya, biriya nari mpereyeho byo nibyo nari nishyiriyeho. Ariko reka nkubwire, bitewe n'uko aha hantu mpashimye n'ubundi mugani wawe hari ku muhanda. N'iyi myumbati itera imibare amashanyarazi. Uzanayikurira na biriya biti bya avoka byose Na kiriya giti cya avoka. Sawa, miliyoni 6 ndazemeye, ariko ubu ngiye kubanza guca kuri banki. Biba ntacyo bitwaye. Ngiye guca kuri banki mu kanya, ndaje ndaguhamagara kuri telefone. Ndaza kukubwira nyine nimara kuva kuri banki amafaranga nyine ndafite. Oya, ntacyo bitwaye rwose. Kandi urakoze, mo ndihuta. Reka Naho ngende. ubundi byari ibi ngibi, ubwo turasubira mu kanya uramvugisha. Sawa, nta kibazo. Aha ngaha umuti uba wakoze kabisa, ubundi niko kazi kacu nyine twebwe. Bashari, sanga nyine kuri iyi poto hano kuri iki cyapa, ubwo nkohereza impano yawe nyine ko wabinsabye se. Tebuka tebuka, nta kibazo, nanjye niho ndi. Chérie, wite. Yego mana, umeze ute se? Iminsi myinshi. Yego mana. Sha urakomeye. Ese nyegere chérie. Ko nawe. Se ubu ntabwo wari ukumbuye? Umugurusi. Sha ni ukuri meze neza. Nta, ndabona umeze neza. Komereza amaso nyegere chérie. Komereza amaso. Chérie, ngareba. Mana we! Please, ntabwo wabibura. Ntabwo Sinari nabikubwiye se? Turi ni wowe. Ni jyewe rwose. Mbega byiza, ubu nanjye ndumva nduhutse, umutima wanjye urabohotse, kuko ubu navuga ati se uyu munsi urinze urangira nta kintu umuhaye. Mana we! Ngwino. Ndagukunda. I love you. I love you. You're my sunshine. I love you. I love you. You make me believe. Ikibanza kiri aho ngaho, umva tuzaba tumeze nk'abantu batuye muri paradizo. Arahira. Hano ni no ku muhanda. Umva, ku muhanda, amatara. Turi nakunda. Vraiment. Izi nzozi ni nazitegereje. Siko niryo juru bajya bavuga ngo niryo juru rito ribaho. Erega umva, buri joro ndagukumbura. Akira. Nanjye ndabikunda chérie wawe. Tubanze dukore biriya nyine. Koro. Ikibanza. Chérie ubaye. Ko wikanze se ubaye iki Chérie wawe? ubaye. Ko wikanze ubaye iki kuro? Njyewe? Ii. Utunguwe no kumbona? Nta kibazo. Ikibazo ni iki? Nyine. Iki? None se uvuye he? Mbwira ko wikanze uyu mukobwa mva muri kumva mupanganiye. Umukobwa abanza ari mushiki wanjye. Banza. Eh? Banza. Eh? Banze mushiki wawe. Eh, None se mushiki wawe umutera ivi? Ivi? Ivi nini? Ndi kwipana wumva byahindutse, kubibona cyangwa ntabyubona? Ngo mushiki wawe? Chéri, ntabwo ari wowe wambwiraga ko tugiye kubana? Iki koro? Kuva ryari? Ibiganiro mva by'ibihehesi mva twanabirambiwe. Mvugisha ukuri. Uri umusore cyangwa uri umugabo? Ufite urugo cyangwa uri umusore? Ko ufite ubwoba? Vuga wana, nta n'isoni. Korode. Korode, vuga uri useriye We, mwana. haguruka kwanza, haguruka vuba vuba. Haguruka, nta n'isoni. Inaza ugenda ubunza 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 ahantu hose, umuntu mvara yirambiwe. Wigira umusore kandi umva uri umusaza. Imvi zaje kumva akambara ingofero kumva gahishe imvi. Nta n'isoni. Ujye wemeza kamwe ko ushatse. Se mwanditse. Tukureke iki se? Nyine kuba Tukureke. uri umusore cyangwa uri umugabo? Tukureke rata sisi, reka mbanze nkubaze, wowe akubeshya urukundo? Njye n'umugabo wanjye, njye turabana mu nzu. Jesus! Njye turabana bya nyabyo. None kandi akambwira ko agiye kuntuza muri Amerika. Ese mukobwa, umusore musanzwe muzanye? Chéri, uyu ninde? Uyu ninde? Chéri, uyu ninde? Ndakubaza, uyu ninde? Uyu ninde? Niki Ntabwo cyawe? Subiza ko mbona tubaritse mu ndabyo, izi ndabyo yaguhaye musanzwe muziranye? Turaziranye cyane, yenda no kungira umugore, ndetse na mukanyoza ambwira ko waguze Umugore ikibanza. w'isezerano arasiramuzi? Ntabwo muzi, Ngo kuko ambwira ko ari isezerano umusore. Niko ko ninde umugore wawe? Korode, ibyanjye nawe birangiye hano. Bye. Sigara n'umugore wawe. Niko ndakubaza. Mbabarira. Mubabarire iki? Akira, nanjye ntuzongere kumvuga. Yawe, yawe. Imisaya yabaye nk'iy'ingurube. Iki gikorwa nacyo kirankubise, noneho abe ruriya rugore narwo. Ese ubu noneho ndataha ni umugore ndamuhinguka mu maso nte koko? Mada, ubu ngubu baraje, ubu bagiye kuyazana. Kandi wabyemeye? Ese siyo twashakaga? Eshanu barazituzanira. Ahubwo se we ntituruguremo ikindi gipangu buriya? Reka tubanze turebe nyine. Araje, arambwiye ngo araje mu kanya. Ubwo wabyemeje, ubwo se naza ari umva naza ari kurenzaho? Ibiri birenga se biba bikureba? Icya mbere si uko ubona eshanu zawe, hari ikindi? Uratangiye, dore iby'abagore ni uko mwabaye. Twavugaga ari eshanu, ayarengaho azaba ntibikureba. Harengaho miliyoni, harengaho eshanu, izo ni ukwiye kuzikurikirana, ibyo ntibikureba. Nanjye ndaba mbireba ariko. Kandi ibintu uba utangiye ntabwo ari sawa. Njyewe ntabwo yaduha, umva, ntabwo yaduha miliyoni. Naje. Ya, Ah, komisiyoni, komera cyane. neza madamu. Komera cyane. Salama rwose. Umeze ute se? Komera cyane. Ni karibu. Ni karibu. Karibu, twicare hano nubwo ari Uyu nta kibazo, yicare. Yicare, ntacyo bitwaye. N'ubundi uwo nguwo niwe mu bosi. Uyu ni uwo nguwo. Ni wa mukire wambwira. Uyu ni uza uje kutwishyura. Uwo ni uzanye miliyoni zayo. Yaza. Eh, Hari ibirenze se? N'ubundi byose ibintu ntibiri mu murongo. Nta kibazo, niba komisiyoneri mwahuje. Oya, twahuje, si miliyoni 6 se? Shyiramo nimero ya konte nyine nyashyire kuri konti yanjye. Iki? Eh. Ngo ni zingahe? Hmm? Ngo ni zingahe wa mugabo? Ntabwo mubyumvishe se? Ukaba uri kudusaguraho miliyoni? Uy, amafaranga yo gushaka kudusagura. Ntabwo nayasinyira aya mafaranga. Se wa mugore we, ko ari eshanu twashaka, n'ubu niba harenzeho imwe, ubwo nyine n'uwakoze akazi, ikibazo ufite ni ikihe? Nsinyira miliyoni 6 batwishyuye eshanu. Ariko rero ngewe iki nicyo kintu mpfa n'abantu b'abagore. Wa mugabo, mwaje kundeba mumbwira ko ikibanza cyanyu kigurishwa, mumbwira yuko amake gishaka ari miliyoni 5. Ndababwira ni ngewe reka ngishakire umukiriya, ibirengaho ntabwo nzabaka amafaranga muzanyishyura mu yo bazabaha, nge nzirwanaho. None wumva ibyo mutangiye kunkorera. Niba ari miliyoni 6 zigutwaye iki, ko wantumye eshanu nkaba nzizanye? Ikibazo ufite ni ikihe, wa mugore we? Ndabizi ko n'ubundi abakomisiyoneri, n'ubundi ndabizi ko nyine mugira mugasagura abantu, ariko amafaranga uri kudusagura ni menshi, ntabwo nayasinyira. Ariko wa mugore we, waretse ibyo ngibyo tukagurisha? Wapi, njye ntabwo nayasinyira. Niba nyine ariye yasagutse, ni amahirwe, imureke. Wapi, n'ubundi inzira iracyari ku isoko, n'ubundi hazaza abandi batwishyura amafaranga dushaka ariko batadusaguye miliyoni yose. Nese madamu? Ntakareka. Nese madamu, urareba gufata umwanya nkafata igihe cyanjye nkajya kuri banki, nkagenda nkazana amafaranga, ari ibintu wowe ubwawe wicaye hano n'umutware w'iwawe, bigafata komisiyoneri agaturuka mu mujyi akaza n'imodoka, urabona ko twaje hano gukina? Njye twaranabyumvikanye. Murangize ibyo murangiza, cyangwa mutubwire niba bitanashoboka umuntu ave hano agende. Njyewe reka nkubwire, na ndetse ubu biranarangiye. Reka nkubwire, n'ubundi uyu mugabo nta nubwo tunumvikana, ntabwo nasinyira ayo mafaranga, wapi. None ikibanza ubwo ntabwo kiri ku isoko? Kiri ku isoko, ariko ntabwo nayasinyira keretse twumvikanye. Noneho kubera iyo mpamvu, muzagende wishakire ukigura. Hanyumvira, ibintu turabyumvikanye ko ari eshanu bazaduha, none Kizaguma aho urampindutse. ngaho. None urampindutse. Nese eshanu zawe washaka ntiwazibonye? Njyewe umva, reka nkubwire, iriya miliyoni iri bari kudusagura hejuru ni amafaranga menshi, ntabwo nabura ikindi kintu nyaguramo. Urumva, niyo najya nahaguramo inka nanjye nkajya nyirebera hariya, ariko Sawa. ibyo ni ibiki? Mubitekerezaho, muri abagabo n'abagore, ubwo imyanzuro muri buze kumvikana. Wowe fata umudamu w'iwawe muze kubiganiraho. Ndabizi abadamu baroroha, ubwo hari igihe aza gucururuka akaza kubyumva. Gukora ibintu. Sawa, muzamvugisha nyine. Komisiyoni, none se ubu tubigeze? Umwanya wanjye muba Mwebwe mwarishe. nimugende, mwebwe nimugende. Ubona twebwe nta kintu tuba twashoye, turi inzererezi, turi imburamukoro, ku buryo ushobora kumva ayo mafaranga ari menshi. Nimugende, muzagura n'ahandi. Kwari ubwo waretse tukagurisha? Nabyanze. Uzi ko imyaka ari ahantu hamaze. Nabyanze. Gusa ibyo nzabibaza umugabo wawe, azanyishyura ayo nakoresheje. Shefu, musigare mubitekerezaho. Uzamubaze, natayaguha se uzamuha? Wowe sigara uganirize umugore N'ubundi wawe. niba mutumvikana n'umugabo wawe, byanga bikunda Komisiyoni, azabikora. twigende, ngwino twigendere, ngwino twigende, kuba ni abakarita. Koresha bityo muri kudusagura miliyoni yose, ibyo ngibyo ninde wabyemera? Nimugende. Kwa mugore, ugira umutwe wawe uratekeye no gusokoza. Ikibanza baduhaga miliyoni 5, none baduhaye eshanu, wanze ko tuzifata. None se ubu urashaka? Wowe niba utekereza neza, urumva ariya mafaranga miliyoni bari kudusagura amafaranga make? Ariko nibaza, ubwonko buba bwicariye buratekera, baduhaga eshatu none baduhaye, urazanze. Ubu se urumva uzakigurisha? Nasanze. Kizagume hariya kijye gisorerwa ubusa. Nyine nikiba kigumye hariya, mbanza mbitekerezeho neza. Ubure muri bazezenye, muranazengereza mwe n'umujinya. Wabakurikiye se bakaziguha, kuko numva washishikaye? Sawa nyine. Wa mugore, reba, wanze ko dufata eshanu, none wabonye uw'eshatu. Ese urumva ibintu biba ari byo? Imyaka 5 yose irashize ikibanza kiraho, ubu ntituba twara eshanu twarazifashe? Mba rero wahamagara, reka nkubwire, uhombye arabyimenyeye n'ubwo tugiye kuyafata. Ariko byose ni wowe uba biteye ubu amafaranga umpombeje, ariko buretse nanjye. Sawa nyine, ngaho nyihinduka reka. Ese si wowe waze ko dufata ya mbere? Ubundi se wowe wari wagiye kubahamagara twabanje kubiganiraho? Ntabwo twashakaga miliyoni 5. Nyine ubu nibwo nsubije ubwenge ku gihe. None dufashe 3. Ah, mwiriwe. Mwiriwe neza. Makuru meza. Meza. Arabitaha rwose. Muraho. Muraho neza. Makuru. Mwari mumeze neza se? Ah, tumeze neza kabisa. Maze mwamwicaye aho. Ni mwebwe muje twavuganaga kuri telefone? Twebwe rwose. Nizeye ko muyazanye ariko. Twayazanye. Turayazanye rwose, nta kibazo. Amakuru y'iminsi se? Kiriya kibanza cyanjye rero, buriya amakuru ni meza buriya. Mwitoreye ingoma mu giteme, umugore yatumye nanga miliyoni 5 shize imyaka 5, none mureba nta mafaranga mu mpombeje. Ubwo ni amahirwe yacu. Ubwo natwe turare twiture mu mujyi nyine, nta kundi n'amahirwe. Wowe yafatewe n'inzuka. Si hose byose babifata. Murayafite cash cyangwa niyo arimo hano di? Turayafite cash. Mwayabaze neza? Twayabaze rwose. Munayamuhe, nta nubwo njye ndi bunayafateho. Aruzuye. Ari uyafata. Agende nagende abanza arebe ayabare. Ubwo se nyafashe n'ukuntu uri gukora nkahita nigendera. Ukigendera n'ubundi wifate ubusa imyaka Genda tumaranye. urebe nawe, urebe ugufasha. Genda ugende ujya kuyabara. Genda wiherere neza Wiherere rwose. uyabare. Kandi uzumbwira ko yuzuye, nta nubwo nanayakora kuko umpombye miliyoni 2 umpombeje, ugafata baduha 5 ugafata 3. Ariko bibaho. Icyo ni akazi kawe. Bibaho buriya, ni uko Imana yayakugeneye. Mu rugo bibaho nyine, biba umudamu utumvikana. Umugore wanjye ni n'akasamutwe. Niko abagore bamera. Yanze ngo ni uko komisiyoneri agiye kuryaho miliyoni 1 y'inyungu. Babahaye Uko rero 6. Yigo yanga ko dufata 5, none reba mubona amafaranga muduhaye. Nyine bibaho mu bucuruzi, ni nk'ubucuruzi, bibaho, uhombye arabyimenyera. Ubwo nanjye ni umugisha wanjye, mwana wanjye yagira ngo mbehe. Twiture natwe mu mujyi kabisa. Nta kundi mwese wanjye. Cyaro kiragoye. Ifite nyine umugore ufite ikibazo, nkeka ko ari n'ikibazo cy'umuntu. Wagiye kumufasha kuyaba? Oya, nagenda yaba ari wenyine. Yanze ko mfata 6, 5 nako, none afashe 3. Genda umufashe, ubwo se ayafashe akayakuraho ntiyavuga ko twamuhaye make? Abagore baragoye, twagombye gusema ukagenda ukarebaho gake ukamufasha. Ukava mu gahinda, umujinya ukawugabanya. Njyewe mfite n'agahinda n'umujinya n'akababaro byose. Njyewe ubu ngubu mba mfite n'agahinda. Shari. Awa. Sanze yuzuye amafaranga. Wayabaze neza? Aruzuye. Tuyabaze iminsi ingahe? Dusubiramo, dusubiramo, dusubiramo. Wayabaze neza? Nayabaze nyine. Ariko se niyo wanayabara nabi, n'ubundi nabuze 2 ndazihombye. Wanze eshanu. Ari njyewe nanga umuntu wamunyurira. Ndababaye, mfite n'agahinda. Warize. Oya, bibaho ariko. Umva, twayafashe ngaya. Bibaho. Mbese ubwo uranyunguye cyangwa urampomba? Ibyo ni akazi kawe. Uhombye arabyimenyera. Uzashaka nde? Mbona mukiri abasore, uzashaka. Baracyari abana. Turaje tugende tuguraho amaki. Tuzaba aho ngaho kandi tuzavugurura tugere kuri byo twari turi. Nanjye nk'umwana wagize agatekerezo ahantu twari turi mu cyaro kibi, ariko nanjye nkamubwira umwana wanjye nzasazire heza. Ndemeranya kinyerera wenda ntakisha umwana aramfasha. Naritoraguriye rero hano hantu ni na heza. Ya, hano nashakaga rero. Tugereyo. Tuzaza nyine. Reka tubarenze irembo.